Murakoze cyane, umwanya nk'uyu ni mwiza. Na mbere yo kugenda twagize ikiganiro kigufi cyo kugira ngo mbwire umuryango w'Imana muri iki gihugu cyacu aho ngiye, kugira ngo mbone n'akanya ko kubasaba isengesho. Nagiye rero ndi intumwa y'umuryango w'Imana, abepiskopi bansabye kujya muri gukurikirana urugendo rwa sinodi y'abepiskopi no kwitabira ziriya nama zabereye i Roma, zikaba zarabaye arebye nk'uko mubizi, ya mbere yabaye umwaka ushize, ya kabiri iba muri uyu mwaka. Rero niyo mvuyemo, nishimiye ndashimira Imana ko nageze ino amahoro. Naje mu kanya gashize, hanyuma ngira amahirwe tushobora kubonana n'abo dufatanya mu butumwa, cyane cyane mu butumwa bw'itangazamakuru, Pacisi TV, Kinyamateka na Radio Maria Rwanda. Byari bikwiye rwose ko mbere yo gukora ibindi byose tubanza gusangira n'umuryango w'Imana uko sinodi yagenze. Mbanze mvuge nuko batwakiriye neza. Twahageze, nge nahageze ku itariki 28, dutangira ku itariki 29, dutangiza rero nk'uko twabigenje ubushize isengesho. Mu gitondo cyo ku itariki 29 tugeze muri mu nzu ngari yitiriwe Mutagatifu Paul wa gatandatu, twagombaga gukoreramo iyo nama bari barinabitubwiye mbere, ariko nagiye kubona mbona batujyanye mu yindi nzu yo hejuru. Iyo ni inzu yo hasi, hanyuma hakagira inzu icyumba nacyo kigali cyo hejuru, bakita n'icyumba ngo cya sinode. Icyanjemo muri icyo gihe mbonye batujyanye mu cyumba cyo hejuru tugiye gutangira umwiherero wamaze iminsi ibiri, natekereje ijambo dusoma mu gitabo cy'Imuka cy'ibyakozwe n'intumwa, ngira ngo ni umutwe wa mbere, umurongo wa 12 kugeza kwa 14. Aravuga ngo bava ku musozi witwa w'imizeti bagaruka i Yerusalemu, ngo bahageze bazamuka mu cyumba cyo hejuru aho babaga, aho bakundaga guteranira. None igitabo kikavuga abahagiye rero amazina yose y'intumwa, bakavuga ko bari kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya hagati yabo. Ikindi icyo gitabo kivuga, numvise muri icyo gihe rwose natwe tumeze nka gutyo, ngo bari bafite umutima umwe, barangwaga no kugira umutima umwe, kandi ngo bakarangwa no gusenga. Twamaze iminsi ibiri yose mbere yo gutangira imirimo ya sinode, mbere ndetse na misa yatangiye ku itariki ya kabiri nk'uko mubizi, twatangiye dusenga iminsi ibiri yose, tuyimara dusenga, twigishwa dusenga. Twageze ku itariki twatangiye ku itariki ya 30, hanyuma ni itariki ya mbere niyo twamaze dusenga. Hanyuma ku itariki ya kabiri turatangira rero dutangira imirimo isanzwe. Ubwo rero twakomeza iki kiganiro turagifatanyamo na mwuko muri hano, murajya mumbaza kugira ngo abakristo bashobore kudukurikira neza, murabahagarariye, murajya mubaza ikibazo, noneho ngerageze gusubiza ibyo mbona byafasha abakristo kumva neza uko iyi sinode yagenze.